akazongera kukubaka. Haleluya. Uwiteka azongera kutwubaka kandi tuzubakika. Landa la fari ya kolomarasi. Zamura maboko tuve ngo haleluya. Uwiteka azongera kutwubaka. Umuntu twamenyanye tarava kuri network. Tarava kuri reso wamuhamagara nijoro aritaba, wamuhamagara mu gitondo aritaba, wamuhamagara igihe cyarashya aritaba, ngo ntahunikira nasinzira. Tumukomere mu mashu w'umwana muri iteraniro udafite umwana nuri kunkurikira udafite umwana habwo umwana mu izina rya Yesu. Vuga ngo bizongera kubaho, bizongera kubaho. Vuga ngo bizongera gushibuka, bizongera gushibuka. Imigisha yawe izongera kugaragara, urugo rwawe ruzongera kugendwa. Uzongera uja kubita kuri banke. Abana b'intama bazakirira mu marembo yawe. Uzabona ineza y'Imana. Zamura amaboko yawe heke. Subira muvuge ngo bizongera kubaho. Bizongera kubaho. Vuga ngo bizongera kubaho we. Bizongera kubaho papa. Oh faria kolomalas. Uzongera wicare mu kazi. Uzongera ukikire. Uzongera uzare. Yego. Uzongera urere. Uzongera kwitwa mama. Uzongera kwitwa papa. Uzongera kwitwa umutware. Uzongera kwitwa umufasha. Uwiteka azagushumbusha. Uwiteka azakugarukaho. Yeah! Twebwe ntabwo turi imivumo. Twebwe turi umugisha. Haleluya. Hey, haleluya. Igihe kizagera wongera ugaruke muri iyi nzira. Abaringara baravuze ngo keba na returu. Ndamukiriza umuntu cyangwa ukore ku mutima wawe ubwire ngo uyu munsi ntabwo ari inshusho y'ejo. Uyu munsi woburira, uyu munsi woba nta byiringiro by'ejo. Uyu munsi woba umeze nka Yakobo. Ariko igihe kizaza, igihe kizaza Uwiteka Imana ihagararane nawe. Aho wanyuze nta byiringiro, aho wanyuze nta bantu, aho wanyuze nta bintu, aho wanyuranye igisuzuguriro, ngo igihe kizaza. Oh, igihe kizaza wongera unyure muri iyo nzira, ya nzira wasuzuguriwemo, wongera uyigarukemo, kandi uzayigarukana mu buhamya, ubwira abantu ngo nigeze kunyura aha, nigeze kuba aha hantu. Hey, haleluya! Igihe kizagera ubwo tuzahagarara n'amaguru yacu dushuhudiye mambo makubwa ya Yesu. Intambara urwana nibwo buhamya. Nibwo buhamya bwawe bwejo. Imana izamfashe ku cumweru babwira abagabo 14 batangiye inzira barira bakayigarukana mu ikuzo n'icubahiro. Ndamukiriza umuntu umubwire ngo ndimo ndagenda nzagaruka mfite amashiri. Tuvuge ngo haleluya. Hey, haleluya. Hey, haleluya. Bibiliya iravuga ngo abwira abana be 11 n'abagore 4 n'abungeri n'intama nyinshi cyane. Arababwira ngo nigeze kunyura aha hantu nta kintu. Nari umwana muto ariko numvishije ijwi ry'Uwiteka. Ariko ngo yibuka ko afite mwene se yariganije witwa Esawu. Aravuga atari zo zose Esawu azanyica ngo amanuka hepfo. Abwira Imana ngo Mana kweretse urugenzi rwanjye ngo ari masenga. Marayika w'Uwiteka araza. Iyo dusenga marayika w'Uwiteka azaza. Imana iza yohereza abamarayika bayo iyo turimo dusenga ngo ari masenga marayika araza. Aramubwira ngo Yakobo bararwana ijoro ryose barwana ngo buje guca. Marayika abwira Yakobo ngo ndekura ngenda. Yakobo aramubwira ngo sinorwa nkora amakosa yo. Yakobo niwe muntu uzuntangaza muri Bibiliya. Niwe muntu wiyambiriye ku muntu baraye bagwana. Aramubwira ngo sinokure kurutarambo umuntu. Naratangaye ntuzarekure nabanzi babamwimirisha.
amujanielewa vizuri. Mubanze haba mwumugisha w'Imana. Umuntu nakugwanya we uzamubwira ni neza. Ntuzemere gutakaza umuntu utaramuvana w'icatumye Imana imenyana nawe. Umuntu wese mwamenyanye hari impamvu Imana yatumye mumenya. Uwo muntu ntuzamurekure. Uzamugoragoze nakuvuga nabo umubwire neza nagutuka umubwire neza kuzogeza umukuye mwibyo Uwiteka yashatse kumuvana no mubanzi habamwe umugisha w'Imana muba tuvuga nabi habamwe imigisha y'Imana abadusebya babamwe imigisha y'Imana tuzagumana nabo kugeza ubwo tuzabavaniramwo icyo Uwiteka yashatse ko tubakuramo. Hey, hallelujah. Damukirizu munu mubwire ngo usi wapoteze maadui zako. Ndiyo maana Bible inasema uwaombeye, waishi, wasengere babeho, wafite umugisha wao. Ese muri kunyumva ye? Hey, hallelujah! Ara mubwira ngo ndakure kurutampaye umugisha gute. Sinokora ikosa yo kukurekura. Utarampa umugisha. Marayika aramubaza ngo ndaguha umugisha urinde. Yakobo aramubwira ngo ndi ryabandi yitwa Yakobo. Turizi wewe. Marayika aramubwira ngo ndaguhereza umugisha w'izina. Nitakubariki na baraka la jina. Izina ryawe rizogezwa, rizamamara. Imana ikumpera isezerano ry'izina uyu mugoroba. Oh, hallelujah! Izina ryawe ryake nk'inyenyeri. Abari kure baribone, abari hafi barimenye. Izina ryawe Uwiteka ryamamaze, Uwiteka rikuze, abo mu burasirazuba bakumenye, abo mu burengerazuba bakumenye, abo mu majyaruguru bakumenye, mu majyepfo bakumenye, abo muvukana bakumenye. Hey, hallelujah! Muntunge ibiganza muvuge ngo habwe izina ry'umugisha mu izina rya Yesu. Umugabo bita Dr. Gitwaza. Gitwaza yaravuze ngo amebarikiwe ngo iyo umuvuze nabura rya wamuvuga neza ukarya. Niko yavuze yaravuze ngo iyo umwanditse neza ikinyamakuru cawe barakireba. Wamwandika nabi bakakireba. Ngo umuvuga nabi ukarya, wamuvuga neza ukarya. Aravuga ngo yahawe umugisha impande zose. Nawe Uwiteka guheza umugisha. Narivuze ngo Uwiteka guheza umugisha. Ukuvuga wese akubonereho umugisha. Ukuvuga naba kubonereho umugisha. Ukuvuga neza kubonereho umugisha. Twebwe ntabwo turi imivumo. Twebwe turi umugisha. Hallelujah. Hey, hallelujah. Twebwe turi umugisha. Twahawe umugisha n'Imana. Ametubariki Bwana wa majeshi. Amebariki jina letu Jehova. Yatugize urumuri hose turamurika mu mwijima. Urumuri rumurikira abantu bose beza n'ababi. Ah. Ese mwavuga ngo haleluya banezerewe yeme. Nari mvuze ngo Uwiteka guhereza izina uyu mugoro. Imana iguhereza izina. Izina ryawe. Uwiteka guhereza izina. Ariko mana ya Israheli. Yo. Nimba nta mupfumu barimo muntunga ibiganza muvuge ngo Uwiteka guhizi na wa mwana we la faria koloma. Hallelujah. Yeah, hallelujah. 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 Hey, hallelujah. Uwiteka Imana ibwira ibandi ryitwa Yakobo yaribwira ngo uyereye none ntabwo uzongera kwitwa ibandi ubaye ubwoko bw'Imana ubaye ubwoko bw'isumba byose. Wewe ni taifa, taifa la Mungu umechaguliwa kama taifa. Ndiyo maana watakayo kupinga ni mimi watakayo wamepinga. Vita yako ni mimi nitaigombana. Oh, Mwenyezi Mungu wasiyoshindwa, Baba mutakatifu. Ndumva ngiye kususwa mana. Ijambo Israheli yabayeho Yobu yarabaye. Reka sinenda kubabwira ya. Ndagira ngo mbabwire Yobu gato. Impamvu nari nshatse kubabwira izina Israheli aho ryavuye.
Israheli ryavuye uwo munsi nyine buriya Aburahamu ntabwo ari umunyisiraheli Isaka si umuyuda abanyisiraheli n'abakomoka kuri Yakobo kuko hari n'abandi bana Aburahamu yabyaye batari abanyisiraheli iri si isezerano rya Aburahamu ni isezerano rya Yakobo ndamukiriza umuntu umubwire ngo amagambo avugirwa aha ni isezerano ryanjye mu Daniel aranitegereza Yobu yabayeho mbere yuko Israheli baho ni naco gitabo canditswe mbere y'ibindi byose muri Bibiliya amateka yacu aratangaje reka mbabwire imigisha itatu Imana yahaye yo babwire n'imigisha itatu Satani yamunyaze hanyuma mbabwire ijambo Yobu yavuze nta kintu na kimwe ariva ahagarara yaravuze ngo inkazara intama zirashira abana baragenda umubiri ntawo mfite ngo ariko mfite ibyiringiro kora ku mutima wawe ubwire ngo rega ibyiringiro nabwo nubundi butunzi ababitsi ibyiringiro by'Uwiteka iyo nayo n'indi mari narababwiye ku cumweru Yobu yahawe imigisha itatu umugisha wa mbere ku cumweru twari tuwutangiye Yobu yahawe umugisha wo kumenya Imana narababwiye baraha ku cumweru ndababwira ngo agakiza kumenya Imana ni umugisha abatari bari hano ntimwobyumva iyo umupagani abapagani bararusha abamenya Imana ni umugisha ushobora kubyumva nkeretse ubwiye nk'umugore umugabo yaraye adiha ukamubwira ngo wa mugore we Imana itanze agakiza mu rugo rwawe ureba ukuntu avuna zino ntebe yakuzuzwa nka ADP arabyumva nagiye gupreachinga ahantu umuntu arankurura yari umugore w'inzobu usa n'ifaranga faranga aho ziri ziragaragara ninje muntu wenyine usa n'ifaranga ntazongera mukomere Imana mu mashi menshi hari ukuntu Imana iguhisha abantu bakaza bakwitiranya umuntu akakubaza ngo harya waparitse utazi no gukora kuri voru ku isi Imana ni igitangaza nabwiye abantu ejo bundi bababwira ngo Imana izikaranga abantu bayi bafundikiye iriya mu nkono umuriro wasaze ariko hanze ntibigaragara urafundikiye wakubita mu ibaze yawe Imana yaraguhaye n'inzobe cyangwa igikara kinoze wambara n'udukwe wa kera washiramo shaneti za kera ubu nyine ndazo woca wasohoka abantu bakavuga ati ndore umuntu wahawe umugisha n'Uwiteka ariko uri muri akarangwa iriya mu nkono ariko Uwiteka yaragufundiki abantu benshi barimo barakarangwa ariko bafundikiye indani umunsi Uwiteka yagufunduye rero ukaduheza ubuhamya tuzumirwa ati ye burya wagiraga ibi bibazo hari ibyo tutazemera turi muri abesha nawe naho burya Uwiteka yari yaragufundikiye ukajwigira ukaburara ariko wasohoka abantu bakagusaba ngo bagaburire ariko iriya mu nkono umuriro wasaze ifiriti n'amavuta ariko hejuru hari wimutemere ikizakwereka umuntu bakara uri gukarangwa mu nkono uri gukarangwa ariko afundikiye uzamubwira ngo uri sumata uzumva higinye ngo niwe uzobuza ibiri mu indani azabavuga ati amaso arashuka hari ukuntu rero Uwiteka dufundikira akadukarangira mu isafuriya indani ibiyiko n'ibimama iyo bikabomburana ariko hejuru hari igifuniko ariko twashize ariko wakubitamwo agashate kawe waguze Nyabugogo umuntu akakubaza ngo uyu mwenda wavuye Turukiya wavuye he ariko Uwiteka uziguhishana tuvuge ngo haleluya hey haleluya
Hey, hallelujah! Hari igitondo tuzatwikururwa, hari igitondo tuzatunga ibisa natwe, hari igitondo. Hey, hallelujah! Kuna asubuhi ya ushuhuda. Uwiteka arahamba. Kuvuga ngo amen. Nari mbabwiye story y'uwo muntu yasaga ni faranga. Mudamu. Aranegera. Nari nabwirije nk'uko. Iyo abantu twagiye kubwiriza ahantu. Hari igihe abakristu baho badutura ibibazo ukagira ngo none ni Yesu waje. Ariko ntibazi ko nawe ufundikiye Samuel uri gutogota. Arambwira ngo narapfakaye. Fakara mfite umwana umwe w'umukobwa. None nanga gushaka nk'uko nari mfite amafaranga menshi. Kugira ngo wa mwana wanjye yigire hejuru. None umwana yarangije kaminuza. Narashatse umugabo. None ryabandi. Yatangiye ambwira amakuru y'umwana. None tugeze kwibandi. Ngo none ryabandi. Nabyaye ryantwaye umugabo. Uwo muntu umubwiye ngo umwana wawe ahawe agakiza yakumva agakiza n'umugisha abahawe agakiza n'Uwiteka turabanyamugisha umugisha wa mbere ni ukumenya Imana abamenya Imana bahawe umugisha n'Uwiteka abahawe agakiza bahawe ingabire abahawe ingabire bafite amahoro haleluya hey Hey! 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 Agakiza n'umugisha. Agakiza ni bakagura. Hari abantu uzumva bavuga ngo agakiza baragakorera bakagurisha mu iyi supermarket. N'umugisha Uwiteka azaduhereza. Imana izikwitegereza ikaguha umugisha uko yemeye. Igahindura uwo mutima wawe. Dawudi yaravuze ngo ncure inkamba zimvemo. Ayi mana uyu mutima urandemereye ni baridirishye mpundi mutima mpindurira undi mutima umenye imana ese muri kunyumva iyo turimo dusenga kuvuga ngo haleluya hey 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 haleluya arikoma abakire banyabo bacari siyo baryamye nijoro bazabazimye telefone abakire nyabo bakuru naba pastor hano naba pastor iyo bagiye kuryama bazimya Imana ntirazimya telefone umuntu twamenyanye tarava kuri network tarava kuri reso wamuhamagara nijoro aritaba wamuhamagara mu gitondo aritaba wamuhamagara igihe cyarashya aritaba ngo ntahunikira nasinzira yeyeyi tumukomere mu mashu uwo mwana haleluya muri kunyumva ye ikintu kijya gituma ngira confidence iyo nzi ko nziranye n'uriya mugabo wo hejuru baba wa mbinguni rafiki yangu kipenzi cya roho umugabo udasanzwe ngo yahagaze imisozi zitigita ngo yarebe ijisho mu nyanja ikavura ariko uwo mugabo muyoboke wo mu bijabo nzamuhamagara kanyu turakomeye twahawe agakiza urakomeye umugabo umwe yarasenze aravuga ngo mana urakomeye ngo ariko nanje amakuru mfite muri aka kagari nuko ndoroshe natwe ntitworoshe abamenye ima hey haleluya hey yemwe nabatindiye hanze aracarizo icyakabiri umugisha wa kabiri imana yahaye yo imana ngo yamuhaye kuba umukiranutsi ngo kiburasirazo ngo nta wari uhwanye nayo gukiranda yobu niwe mugabo wakaza utanga ituro akavuga ngo mana abana banje ahantu bicaye abahungu n'abakobwa bariye bagahaga buriya ntibabuze umuntu bavuze umugabo umwe wacu imurenge yari umupasiteri atuma umwana wiwe uvira umwana wagarutse papa we waramutenga
aramutenga aravuga ati umwana nabyaye ntiyogera uvira ngo ahure n'izuba ngo areke kunga kanyanga sinamubonye ariko izuba ry'ibuvira ririkumbamiriza ko yamwoye ewe umugabo yarenganyije umwana ngo Yobu nawe yaricaraga akavuga ati abana banjye abahungu baguwe neza n'abakobwa badafite shetani ahantu bicaye ntibabuze umuntu banegu ngo agatamba ibitambo zo gusabira abana b'imbabazi kandi ntaco yumvishije ngo yari umukiranutsi ngo akanwa ke ngo yarinze yinjira ikuzima ataravuga nabi hallelujah mana we ndamukiriza umuntu cyangwa wikoreho uvuge ngo wemerewe kutukwa ariko wewe ntiwemereye gutuka bareke bagutuka ariko wewe ntubyemerewe bareke bagusebya ariko wewe ntubyemerewe reka bakunegure wewe ntubyemerewe kurwawe ruhande kana watu wote kwa amani mwabantu b'Imana muzanemerere uzarinde winjira mu kuzimu utaravuga ijambo riri mu kanwa kawe ariko umuntu unga ibiganza muvuge ngo uza abantu bazagukomeretse ariko wewe ntuzagira ukomeretse twebwe dukomereke ariko ntitugakomeretse twebwe tubabare ariko ntitukababaza abantu ntiwabuza abantu kukugabaho icyo bashaka ariko wewe kugwawe ruhande kana watote kwawe akagugu mukavuga umuntu biraryoshe gusumba brochette na fanticone noneho ndamukiriza umuntu mumbarize ngo iyo bakuvuze uzawumva bimeze gute uko nyine bimera niko biza bimera nawe yuvuze undi muntu nimba bikubabaza ntuzongere kuvuga umuntu hey hallelujah muracyankunze yemye reka nihute mbabwira ijambo ry'imana twasoma icyakabiri Yobu ngo imana yari yaramuhaye ubutunzi baraka habaho imigisha ibiri hari umugisha kuwa kane twanze twawunyujijemo ikarama bari bari hano hari umugisha wo guhabwa abana bawe bakiga ahantu heza ari umuntu ubishuriye ukagurirwa inzu nziza ukagurirwa imodoka nziza ukagurirwa imyenda myiza abantu bakaguha uwo mugisha twarawanze kwa kane uwo mugisha twawunyujijemo ikaramu y'umutuku bari bari hano kwa kane twaravuze ngo uwo mugisha imana ishaka abandi buha natwe dukeneye kugira ngo hagire umuntu uba mu nzu twamuguriye hagira umuntu wiga kubera wamwishuriye Minerva hagira umuntu urya kubera ari wewe wamugaburi hagira umuntu uja Dubai ari wewe wamuhaye igishoro muri kunyu hagira umuntu wurira indege ari wewe wamwishuriye ticket ariko mwantunga ibiganza nimba nta murozo barimo mukavuga ngo habwe umugisha wo gutanga pano umugisha wo guhabwa ariko ma Hallelujah! Hallelujah! Sinzi nimba muri kunyumva. Iri ni isengesho ry'uyu munsi. Ngwimane kuvane ku cyiciro cyo guhabwa. Ikugeze ku cyiciro cyo gutanga. Iyo umuntu ahawe. Azabwira umuhaye ngwimane guhumura. Abahabwa hawe ubifuriza umuntu. Ariko ugomba kugira umuntu uha kugira ngo nawe bagusabire umugisha kuwite ngo Yobu w'Imana yari yaramuhaye ubutunzi ubutunzi ntabwo ari ubwa shetani n'ubw'abana b'Imana uyu munsi uwiteka Imana yampamagaye iguheza ubutunzi mu izina rya Yesu
nagiye kubwiriza muri Tanzania umugabo umwe ntwara mu Uganda bitango ni Kagera Shuga nari kumwe na Pastor Solomon Salomoni Charles yaramubonye aradutembereza uwo mugabo mu Uganda gwisuka arangize amaze kudutembereza Uruganda rwe ruproduce isukari toni 1500 afite umurima w'ibisheke uva nkaho kagera mu Ruhengeri akagira abakozi 3000 amaze kudutembereza adutwara muri kantine y'ugo Ruganda turimo tumwa fanta arahaguruka arambwira ngo Pastor William ngo ni ukweli Mungu ari ni bariki ngo nukuri ngo Imana yamuhaye umugisha ndamubaza ati kubera iki arambwira ngo y'ukwezi gushize ngo abagabo 3000 baza baseka kubera Imana yampaye umugisha ngo iyo mbishuye ngo bose barasaye imirimo bose baraseka ngo kubera Imana yampaye umugisha ngo umugisha Imana yampaye ngo hari abantu bajya baseka kubera ngewe Imana nawe iguheze umugisha hagira abantu baseka kubera wewe narimvuze ngo witeke Imana iguhereza umugisha hagira abantu bagubwa neza hagira abantu baseka hagira abantu babaho kubera Uwiteka yaguhaye umugisha ntabwo muwakiriye narivuze ngo Uwiteka Imana iguheze umugisha hagira abanyeshuri biga kubera wewe hagira urugo rubaho kubera wewe hagira umuhungu uheze inkwano kubera wewe abo bantu bose baseke kubera wewe Baba ni bariki. Niwe baraka kwa watu wengi. Baba na kuomba. Kama amupoke. Baba ni bariki. Na kuomba baba. Niwe baraka baba. Baba niwe baraka. Baba niwe baraka. Umunsi umwe narimo mbwiriza muri Kenya. Ahantu bita Westland. Ndimo mbwiriza umupapa umwe. Sohotse nicaye muri ofisi ya pastor. Araza aransanga ari kurira umugabo ungana na badata ndamubaza ngo papa uri kurizwa niki arambwira ngo mwana wanje ngo naje hano mfite gahunda yo kwiyahura ngo nagiye mu Bwongereza mfite imyaka 35 maze y'imyaka 35 umudamu wanje azasanga nkamuha tiketi akaza kongera gasubirayo nanjye nkagenda nkagaruka nakoze amanwa nijoro kugira ngo ubusaza bwanje nzabika amafaranga azantunga ya amafaranga yose nakoreraga nayo hereza madame kugira ngo yubake ibikorwa remezo none naraje nje gutura bampaye pension mu Bwongereza vuga ngo reka nze muri Kenya nange ngubwe neza ngeze hano sanga wa mudamu wanje ya mitungo yose yayanditse kuri basaza be none yansabye divorce naje mbwira Imana ngo mana unice mfe imyaka 70 ndacakuyeho ubundi buzima atariko wabwirizaga kumva ndimo ndabaho ukubwiriza kumva ndimo ndazuka warangije kwikubwira nongeye kwikunda guyera uwo munsi nahisemo kuzavuga amagambo asubiza mu abantu ibyiringiro nasanze nabwo ari ubutunzi ubuzima bwanje bwose Gweru yumus, gweru chogihe. Sinza vugi jambo li komere tumon. Na hisemo kuvuga magamba subi za mgabani bziringir. Na sanze harumu. Ni wana vugi jambo, pastor, baba. Ni wana vugi jambo, li vuga ngu jambo jiza. Ni igishoro chubuzi makumunu chitinege. Iyu vuzi jambo jiza. Ubu hayu munu igishoro. Tabu ubu muhaya mafaranga. Ubu muhaya bziringiro. Twebge twaha magari we. Kuzamura amaboko tuvuga ngo haleluya twahamagariwe twahamagariwe gusubiza mw'abantu ibyiringiro kuvuga ngo amina ndamukiriza umuntu mwicaranye umubwire ngo nimba nta faranga ugira basigira umuntu ijambo ryo cyari nimba nta faranga dufite ngo tujane umuntu mariyoti basimubwira ijambo ryiza ijambo ryiza ni igishoro ijambo ryiza ni inyunganizi ijambo ryiza ribyara igikundiro igikundiro kizanwa n'amagambo meza ukeneye ko abantu tugukunda gifunze kuongeya vizuri haleluya hey hey
kukwesa bizagucira inzira kabone nubwo wabizira ariko bazaza nyuma yawe bazavuga ko hari umuntu mwiza wigeze kunyuraho ha ijambo ryose mureke mbabwiza ukuri yewe ijambo ryose wavuga yaba ribi ntijyabura bari komera amashi yaba nigiza ntijyabura bari komera amashi ariko weweho amashi yawe nave mu magambo meza ijambo ryiza rituma umuntu urakwiyahura areka kwiyahura uragira ngo ubumuhaye amafaranga iyo ubwiye umuntu wafushije ngo ihangane ubuze uyu mwana wiwe iyo turi kukiriyo tukabwira umuntu wafushije amagambo meza ntazaseka ejo twasuye divine yafushije sekuru twarageze gusa turaseka tumutera story araseka ari sekuru twazuye se hari ku ijambo ryiza ryatumye agaruka gusenga ariko wanda mukirije umuntu kamubwira ngo amagambo meza batayarangura ubuzwa niki kuyavuga eh ko naho bayagurisha ubuzwa niki kuyavuga pastamba ko nta soko ya magambo meza ubuzwa niki kuyavuga ko naho bayagurisha nta fakture ko nta gihombo ubuzwa niki kuyavuga ariko ma noneho mvuge nka Yoshua yaravuze ngo njewe n'inzu yanjye tuzokorera Uwiteka abayuda bari bamunaniye arababwira ati noneho mwebwe nimugende murabo kuvumwa atari ko nje n'Uwiteka nje n'abana banjye ndamukiriza umuntu umubwira ati noneho bigeza njewe n'abana banjye tuzakorera Uwiteka bantu b'Imana ijambo ryiza n'inyunganizi esamuri kunyumva babandi babandi saidi ya munisiki arikoma ndumva fite kandi numvishe kubwiza bw'Imana buze arikoma umugabo arambwira ngo papa nguri kunaongea ngo nasikia utamu wa maisha tena ngo kukwego wamaze kubwiriza bigeze kuva Burundi geze kuri uriya mupaka w'u Burundi n'Ubutare hajya witwa Kanyaru geze ku mupaka umugabo umwe arava mu modoka arampobera cyane namubaza ati wa mugabo we kuri kumpobera nkahunza ati reka nkubwize wa mwana ati uzi ko wanzuye ati nguzura njyewe ko ntakuzi ati nari ngiye kwiyahura neza ngeze Rusizi ndavuga ati ariko ndiyahura mfe kenyeji gutya hari umuntu upfa urupfu rwe rwasigara rutera ibibazo reka nandikira umuvandimwe wanje mubwire ngo igitumye niyahura niki n'ubukene bwari bundembeje umuntu w'umugabo sinzoza mbona abana baburara basabiriza reka mfe mbere yawe ni mubukene ni shetani Imana ibaheza ubutunzi ati ngiye ndimo mwandikira mbona umuntu anohereje aka video k'amasegonda 30 ndavuga ati reka mbanze nkarebe mbone kwita mu ruzi mfunduye sanga ni wewe uri muravuga ijambo rivuga ngo Imana ni umuvunjaye wibi ndavuga ati se nakwiyahura igiye kumvunjira gahunda yo kwiyahura ndayisubi nta kindi cyatumye atiyahura ni ijambo ngo Imana ivunje ibi yarambwiye ati navuye aho nakira telefone y'umugisha mbona akazi ngura mu imodoka abana banjye bariga wa muhungu we iyo utandamutse iyo utanohereza iyo batanohereza iryo jambo banarafuye umuhungu arambwira ati reka nkanda akanyenyeri ariko uwo munsi navuye ku mupaka nezerewe ijambo ryiza ndaseka ndagubwa neza nta kintu zeza niyagira umuntu ukubwira ngo wangaruriye ubuzima ese muri kunyumva ye haleluya asifiwe sana reka nihute so ngo Yobu yari yarahawe umugisha w'ubutunzi ubutunzi abantu bakarya kubera Yobu abantu bakiga kubera Yobu
abantu bagaseka kubera Yobu ngo yari yarahawe umugisha wo gutanga apana wo guhabwa guhera uyu munsi muri feva tugiye gusenga Imana umwuka wo guhabwa tuzawirukane Imana iduhereze natwe izo gutanga hey haleluya mureke nsoreze kuri iri jambo oya nako sindasoza ndabwiriza mpaka sizeri n'igice ariko ndabwirije uyu munsi amasaha abiri niyinga narabafunyikiye niko mwambwiye dimanche sori kinyamurenge kizatanga kikaza niyinga ni kucumweru ni posho ni samedi nakazi rimwe ni kuwa mbere subwo nizo zavuga kuwa kana kazi rimwe muzamwumva ko ari land sawa Imani mureke mbabwire ururimi wakuze uvuga kuvuga ngo rukuremwe munsi umwe ndizokunda ari giye byanga nta muntu wese uzurira mu rugo mu rurimi nyina tazavuga uri umuntu wese arira mu rurimi rwiwa haleluya nababwiye inkuru z'umudamu bita Rusi ngo yahora gahumba abayeho kubw'imisigazwa basize mu murima yagenewe abakene n'abasuhu mu mico y'abayuda iyo bahingaga umurima bagasarura hari ibyo basigazamwo bike kugira ngo umukene n'umusuhuke bizamutunge Rusi rero nizo yaratunzwe nabyo ibyo kurya byagenewe abakene n'abasuhuke ariko umunsi umwe ngo Bowazi ageze mu murima aravuga ngo uriya mudanginde baramubwira ngo uriya ni Rusi mwene wanyu wazanye na mwene wanyu wanao ngo ni umunyamakazi musuhuke niyo mpamvu atungwa n'ibyasigaye ariko nkunda Bowazi ahamagara Rusi aramubwira ngo muko w'igihe kirageze ngo uve mu byasigajwe nawe uzusigira igihe kirageze nguve ku murongo wo guhabwa winjire ku murongo wo gutanga igihe kirageze haleluya habwa nawe kuja ku murongo wo gutanga si wowe wandikiwe gusaba akazi nawe Imana yo guheza umugisha ukagatanga ese muri kuzakira ye cyangwa bingarukeho njye nyirabo kro Imana iguhereze gutanga utuzi haba abanyarwanda baseka kubera Claude hey haleluya tuzamura amaboko tuvuga ngo amina igihe kirageze ngo tuve ku murongo wo guhabwa twinjire ku murongo wo guta iki kintu gisengere nugere muhira uzufata abana bawe barambike wibiganza nushaka ushireho n'amaguru ubabwire ngo mwabana mwe ndi muzasaba mwabana mwe muzatanga mwabana mwe ndi muzafukamira abantu mwabana mwe muzafukamirwa ibi bintu birakora mwese yumuka birarema haleluya hey biraba Imana idufiteho ubushobozi n'ababyeyi bacu badufiteho ubuntu Yakobo uzasome ngo yatuyeho abana b'amagambo aremereye kandi yarabaye reka nihute nsoza icya gatatu Yobu yahawe umugisha wo kumenya Imana ahabwa n'umugisha wo gutunga icya gatatu yahawe abana ngo yagaraga abana icu ngo abana nabo ni umugisha ngo witeka azatanga umwana wese uburyo waba waramubyayemo o afa kuba ari umwana n'umugisha w'Uwiteka yaguhaye aha ariko mureke mbabwire abantu bafite abana mufite imari ndamukiriza umuntu umubwire ngo wonsuzuguru uhereye kuko imuwanjye afite abana uzibaza aba bakazana abandi bazaba bakwe bande abantu mwabyaye ko mufite imari hey haleluya abapfaye nabaye abanyamugisha abapfaye nabanyamugisha n'umuntu wese uri muri iri teraniro utarapfa turasenga Imana nawe iguhereza umwana wumva umugisha w'Uwiteka
abana numugisha imana izitanga abaha wabana nabanyamugisha uzugenda wumve ku imana yakugiriye icize kandi ku imana yaguhaye umugisha baba baburaye baba bariye uri umunyamugisha naratangaye pastor umuntu ashobora kutiga akabyara professeur wa kaminuza umuntu ashobora kutaba n'umukuru wa kagari ukabyara president w'igihugu umuntu ashobora kutavukira ku muhanda uvukiye mu caro ukabyara engineer wirwa satura imisozi ariko wandamukiriza umuntu ukamubwira ngo ko mfite imari wakwitonze wa muntu watoto ni baraka abahawe umugisha n'uwiteka muzamura amaboko muvuge ngo haleluya abana n'umugisha uyu munsi uraburara ariko ejo uzaseka ntiyazagira umuntu usuzugura umuntu wabyaye umuntu wabyaye Olivier we umuntu wabyaye Olivier we n'umunyamugisha ababyaye n'abanyamugisha nubwo unanirwa kubishurira amashuri ariko n'abanyamugisha Mwenyezi Mungu asiyoshindwa baba ndamukiriza umuntu umubwire ngo hari umwana uri iwanyu iyo ni imari utangira uyifate neza yazakugeza utazagera abana twabonye abantu baneba bafashwa n'abana babo mbaba twabonye abantu bambara amakoti kubera abana babo twabonye abantu bambara imikenyero kubera abana babo twabonye abantu bahinduriwe amateka kubera abana twabonye abantu buriye indege kubera abana twabonye abantu bambara amakarovante kubera abana twabonye abantu bagurirwa amazu kubera abana twabonye abantu bagenda mu modoka zihenze kubera abana twabonye abantu bubahwa kubera abana yeye haleluya uwiteka imana umuntu wese utari muri riterani uri muri riterani udafite umwana nuri kunkurikira udafite umwana habwe umwana mu izina rya Yesu habwe umwana mu izina rya Yesu abana n'umugisha w'Uwiteka that is ntituragera n'umuco waga aranitegereza uje mumeze ne ibintu ni bibiri niba mutari kumva mwarambiwe ariko mana ya Israel watoto ni bara gira abahungu banje babiri umuhungu bita Ben Gurion n'uwo bita Shalom iyo mbare bazanumva imana yarampaye umugisha ndi mu bahungu bahawe umugisha ngo umwana n'umugisha uva mu biganza by'Uwiteka uburyo bwose uwo mwana yaba yaravutsemo imana yaguhaye umugisha haleluya hey haleluya haleluya bibiri yiravuga ngo yobu yari yarahawe abahungu barindwi n'abakobwa batatu mureke mbabwire ibintu byiza ni nabyo dusengera hanyuma dutahe imigisha ni itatu iyo umubuze indi munyu Venice nusenga uje usaba imana imigisha itatu iyo umubuze muri iyo itatu iyindi nka balance iyo ugiza amafaranga azira abantu iyo ugiza ubutunzi buzira abantu ntabwo wumva feelings y'ubutunzi iyo ugiza abana bazira ubutunzi ntabwo wumva feelings z'abantu iyo abana bakubwiye nijoro ngo dadi turaryikugakanura ukazana indirimbo zo gushimisha nizo mugakiza aba bana bahinduka umutwara kandi nimba hari ikigeragezo kibi kibaho ni ukugera nijoro umwana akakubwira ngo papa turaryike ukumva uwo simbuka itarukaho izakugarukaho izagusetsa izakubaka jewe ndi wowe navuga ngo amina Baba Mwenyezi Mungu wa Israeli we.
reka soze saa 12 zageze dusigaranye iminota mike uracari yamana uracari yamana we uracari yama la faria colomaris lande les aliafa lande les colomaria fo lande les alia pres lande les colomaria fa imana iraneze kwari komana ija gushaka shetani imana irahaguruka isiyoni yo mwinju ija gushaka shetani imbaba iramubwira ngo shetani we numugore wawe shetani ya mwaba mwabonye imana mwaba mwabonye yo buko mwamukuye utundu twose ariko akarushaho kunyegera erega ibyishimo byacu nibishingiye kuzo dutunze ibyishimo byacu bishingiye ku mana yonye hey haleluya ya wamubo umugabo watwaye ibintu byose agasigara seka satana aramubwira ariko wa mana we nawe wasinze ukuntu meze tuzi ko umuntu azagurisha inka akaja kwifuza faisa umuntu akagurisha imodoka akaja kwifuza agakana kora ku mubiri we turebe iriya nzobi banze ihinduke madowado ariko shetani nawe uri kivume tu uzu turwanya nta haci ashindwi akugwanya mu gitondo wa mukuru asa kagaruka nimugoro ariko sata uzogeza ryari ariko wa mana imana ariko iyo umpa ngo mugoza akaba rije umuhambira shetani anatupiga vita mucana jio acho Imana iramubwira ngo umubiri we nawo ndawuguhaye. Gusa Satani araza ateza yobi bishuka. Ibibembe nguhereye ku mutwe kugera mu bworo bw'ibirenge. Yobi atangira kwishima inzara zirakuka ngo yikorera urujo akaza yitemagura abiharuza n'urujo. Yambara imyenda igafata mu bikomeri kwambora bikaba intambara. Yo baragenda yicara mu mukungu ngo abahisi n'abagenzi baramuseka ngo yo ngo ndore wa mupaturo abo yagaburiye bo baramuseka hari igihugirira abantu neza ariko bo wagera mu kaga bakananirwa kukurengera hari igihuvugira abantu ariko yo wagera mu bibazo akabura n'umwe kuvugira yo yabuze umuntu uhagararangwa muvuge neza ngo yo baragenda arahindana bibiliya zivuga ngo arahinduka Wikintu cyayo bucasigaye kidahindutse ngo namenyo Yobu yasigariye kumenyo yarasekaga ukavuga ngo yo uyu muntu asa na Yobu wakera dis buriya reka nkubwire mu ngingo zawe urugingo ugomba kwitaho namenyo taza mu bukene niyo mu bukire niyo ntabyibuha nananuka amenyo yawe niyo wewe Yobu yarahondaguwe asigarira kumenyo uwo niwe mutungo yasigaraje yaseka ukavuga ngo disi arimo araseka nkayo wake umugore we ngo abirebye agahinda karamufata ngo abwira yo ngo tuka imana ikwice nta kindi gisigaye ngo yobu abwira umugore ngo mada ngo wibuke ku Uwiteka yigeze kuduha umugisha None imibabaro y'umwanya muto iratuma tuva ku Uwiteka ngo wibuke ku ibyiza twabiriyemo aramubwira ngo wibuke ku ineza y'Imana twigeze kuyibona haleluya twigeze kubahwa twigeze gukundwa twigeze gukomera twigeze kwamamara twigeze kugegwaho twigeze kugegwaho twigeze gukomera twigeze kugira imbaraga none ibihe bitugezeho madame we madame wivuga nk'umugore w'abapfapfa bantu b'imana ntuzibagirwa ineza y'imana kubera ibigeragezo by'igihe gito kubera ibigeragezo by'umwanya muto ibika kuvanyeho ibyiza Imana yigeze gukora yo babwira umugore we aramubwira ngo agahinda ku munsi umwe
Mada imibabaro y'igihe gitoya wibagiwe ko twigeze kugira abana 10 wibagiwe ko twigeze kugira ingamiya abana b'intama bagakina mu marembo abindogobe bakina abantu baza kudusaba abandi badufukamira tugira abagaragu n'abaja none ubwo satana bikozeho hey, haleluya hey hey ibihe bibi nibizakumara imbaraga z'umutima ibihe bibi nibizakumare imbaraga z'umutima ariko ibihe mana we ariko ibihe wa mana we ariko ibihe wa mana we ariko ibihe wa mana we ariko ibihe yeah landili salima li afria koloma ibihe Yo, hallelujah! Ibizakumare, imbaraga z'umutima. Ibihe nibizakumare, imbaraga z'umutima. Babasi we, ibihe nibizakumare, imbaraga z'umutima. Ibihe matatizo shida mbalimbali, ntizizaguhindure. Mana ya Israheli we. Kububura icyo guha abantu uyu munsi, wigeze kugaburira n'abaturanyi, ntibizakumare imbaraga z'umutima. Ariko ari umuntu nezerewe amfashe kuvuga haleluya ba yo babwira madame ngo madame ndakwinginze wivuga nk'abagore babafa wibagiwe wa munsi turi ba patro wibagiwe tuza abantu bagahagarara wibagiwe twinjiye abantu bakaduheza intebe urabyibagiwe n'umwanya madame wibagiwe ko twigeze kugira intama 14 wige wi hari igihe satana dusuzugura iby'igiciro bigasigara ari amakuru ukazubwira abantu ngo ni ariko nzabigisha imihini n'amashoka ugasanga ni imihini wikoreye amashoka yaragiye ukazubwira abantu ngo disiriya yari inzu yanje yagiye cyamunara yarayitwaye wabona imodoka yagurishije imodoka abana be noneho basigaye bagenda ku nsinga abana bakabwira se ngo kubera ko dutwara ku nsinga kandi twabona imodoka yawe mu ishoka barayitwaye asigaranye imihini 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 uzubwira abantu ngo iriya yari ofisi yacu uriya yari umugabo wanje bariya barariko mana we ariko igihe kizagera uwiteka azongera kukubaka yeyeyeye haleluya uwiteka azongera kutwubaka kandi tuzubakika landarafari ya kolomarasi Zamura amaboko tuvuga ngo haleluya Uwiteka azongera kutwubaka ngo nzegura ihema rya Dawudi ryaguye nzegura ihema rya Dawudi ryaguye ariko hari umuntu unezerewe Uwiteka azongera kubaka avuge ngo haleluya bafitiye inkuru nziza haracyari ibyiringiro bafitiye inkuru nziza bafitiye inkuru nziza haracyari ibyiringiro yuko igiti cyatemwe kizongera kandi kugira gute ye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 
ariko ari abantu bumva akiribyiringiro bandamburira amaboko bavuga ngo haleluya haracyari ibyiringiro papa pastor Olivier haracyari ibyiringiro haracyari ibyiringiro bavandimwe musa n'inyana haracyari ibyiringiro ivo haracyari ibyiringiro babazi haracyari ibyiringiro sister haracyari ibyiringiro shila haracyari ibyiringiro papa namwe murumva ibyo byiringiro bihari uyu mugoroba ni muhabwe ibyiringiro ariko mana ya Israheli dumva no kwerekwa kuri kwima ariko mana hari igitondo tuzongera guseka intambara zishize ingorane zishize lomba la koloma lifaria haleluya haleluya hari igitondo tuzongera guseka ubwo mu marembo yacu ibyaha byagira byongeye kugaruka Landi limali ya kolomali ya fari ya kolo. Uiteka za gushumbush. Uiteka za kugarukaho. Kufuwa musi. Uzachana wake. Kufuwa musi.
imbeho izashira uwo mutwaru landele malefare ya kolomalas uwo munsi imbeho izashira uwo munsi uzongera useke uracyari mu bakandida uzongera kuvuza impundu uzongera gushima imana uzongera kugenda udafite ubwoba uzongera guhagarara rushiza amanga uzagenda utububa uwiteka azaguteturura yeee halaluya tuzamura amaboko tuvuga ngo halaluya father yesu uwo munsi imbeho izashira uwo munsi amarira azashira uwo munsi uwo mutwaro uzakuva ku mugongo ibikurwanya uzabishaka ubibure abagupinga uzabashaka ubabure ineza y'imana izabikuzengurutse byose uko satani yabitwaye bizongera bigaruke hari uwovuga ngo amena gusa Alla fare a colomalas. Landi le zale a foria. E colomale a gro. Landi le zafari a me. Oli a bori a colomalas. Yobu arahaguruka. Mwishuti zazaje kumureba buri cyose. Biravuga ngo twovuga iki ngo bamara iminsi 7 barumiwe. Ibyabaga kwa Yobu kwari ukumirwa gusa. Ari kumugaba babwira abantu ngo nimumpa gatebe babwira makuru mfite. Yaravuze ngo ibintu byose satani yarabitwaye ngo ariko ibyiringiro byanje ngo ndabikomeje mbaba ngo nzabimanukana bingerane mu myugariro y'ikuzimu ngo hanyuma bizanzura ngo naho uyu mubiri wamara kubora ngo maso yanje ngo zareba imana nzayikoraho yee haleluya yee liyabari ya kolomara faria Gonza yibaza makuru. Oh. Kovuga ngo haleluya dusose. Aravuga ngo mfite ibyiringiro bakundwa. Kwigiti cyatemwe. Igiti cyo hejuru bakagitwara bakagikomeza. Aravuga ngo ari kwimizi. Nubwo yabiri mu butaka bwumagaye. Ngo hari igitondo izuba rizaka. Hari igitondo imvura izagwa. Ngo imizi yongere kubitane n'amazi. Ngo hanyuma igiti cyongera gishibuke. Ah, Father glory, landi li sale malia foria, oria colo malia fa. Muhaguru ke duta, harachari ziringiro. Mureke basabi kinu kimye yeme. Basi ni muta, buri muntu wese yandike kuri statasi. Ngo harachari ziringiro. Harachari. Zik. Haracariki. Father, thank you, Jehovah. Nagusabze bas. Wandike kuri stati yawe. Wandike ngo haracari byiringiro. Haracariki. Haracari byiringiro. Musaninyana haracari byiringiro. Ivone haracari byiringiro. Babazi haracari byiringiro. Mwabantu b'Imana haracari byiringiro. Yuko igiti iyo gitemwe Chongera kandi gushibuka ndamukiriza umuntu umubwira ngo zongera shibuke di oh zongera shibuke zongera shibuke landili zalima divina we tuzongera gushibuka oh alise tuzashibuka meba tuzashibuka jani tuzashibuka eh hey, mama gwiza tuzashibuka mama ganza tuzashibuka Claude tuzashibuka. Yeah, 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 Chantare tuzashibuka. Eh, Jiribati tuzashibuka. Dani tuzashibuka. Erega tuzongera kubaho. Erega tuzongera kubaho. Tuzongera kubaho. Tuzongera gushibuka. Tuzongera kubaho. Tuzongera kubaho. Tuzongera kubaho. Tuzongera kubaho. Tuzongera kubaho. Tuzongera kubaho. Tuzongera kubaho tuzongera kubaho nokuri tuzongera kubaho landi nzali ya fo reka dusa we know we reka dutere haleluya sitatu gusa
kandi mumfashe muzakire tuzamuka. Haleluya, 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 yego, haleluya, haleluya. Ariko twiyongeze yindi mye gusa zamura amaboko yawe heke vuga ngo bizongera kubaho, bizongera kubaho, vuga ngo bizongera gushibuka, imigisha yawe izongera kugaragara, urugo rwawe ruzongera kugendwa, uzongera ujya kubita kuri banke, abana b'intama bazakirira mu marembo yawe, uzabona ineza y'Imana. Zamura amaboko yawe heke subira muvuge ngo bizongera kubaho, bizongera kubaho, vuga ngo bizongera kubaho we, bizongera kubaho papa. Oh faria kolomalas, uzongera wicare mu kazi, uzongera ukikire, uzongera uzare, yego, uzongera urere, uzongera kwitwa mama, uzongera kwitwa papa, uzongera kwitwa umutware, uzongera kwitwa umufasha. Uwiteka azagushumbusha, uwiteka azakugarukaho. Yay! Hey! Yay! Hey! Father, thank you. Urakoze. Kucumwera umuzaze. Kucumwera umuzaze. Kucumwera tuzaganira. Intambara yo kwiriba ryigereyadi. Kucumwera tuzaganira intambara yo kwiriba ryigereyadi. Mu rugabano rw'amarira n'ibyishimo. Mu rugabano rw'igisuzuguriro n'umunezero. Mu rugabano rw'agahinda n'icyubahiro. Tuzaganira iriba intambara yo kwiriba ryigereyadi. Oh! Kucumwera umuhawe ikaze. Amahoro n'imigisha bijane namwe mwese. Ibintu byose tuzabonane kucumweru. Kucumweru uzazana ituro tuzishura ahantu. Kandi uyabonye mu mibyizi wazohereza kuri ya kode. Abifuza kuba muri ministeri yacu, hari umuntu ukeneye kuba muri ministeri. Iyi ni ministeri, ntabwo ari church. Ku cyumweru mu gitondo buri muntu yemerewe gusengera iwabo, nimugoroba tugahurira ahangaha. Nimba wifuza kubana natwe muri ministeri feva, waza kureba Charles. Ya komite yacu iraza gusigara iminota itanu gusa, 5 minutes. Ubuntu bw'Imana bujane namwe. Nimuhoberane, muramukanye, turabakunda cyane. Shalom, shalom.